Umugabo ushobora wenda kumwima nk'uyu munsi yigiriye ibibazo by'amafaranga, agahita atekereza ko ari nko muri sense yuko afite ikibazo cy'amafaranga, wenda wamuciye amazi kubera ko muri iyo minsi atari kwinjiza uko asanzwe yinjiza. Noneho indi minsi yose ikurikiyeho akaba ari ukwima kubera ko uwo munsi wamwimye, wenda mwanagiranye utubazo kubera ko atarishyura iyo nzu ataragira. Donc ugasanga bihise biba iyo fight hagati yanyu. Urumva rero nabo sentiments zabo ziba affecté, cyane cyane ego yabo. Ego yabo niyo ishobora kwica libido yabo, mu gihe twebwe ni sentiments zo kuvuga ngo wankomerekeje. Ariko nanone icyo twavuze ifu ko abagore dusangira tukajya tuvuga yego, twumva yuko kuba njye wambabaje, kuba nanjye gutambuka hariya ahise akankandagira, ahise yabibonye, kuki atari kunsaba imbabazi? Wenda ntabwo yabibonye. So ntabwo twavuze igitsina gore twumva yuko ibintu dushaka ko batugirira, umuntu abisoma mu abisoma kirere. Mu Njye kirere. ndicara nakurakariye, kuki utari kubibona? Kutabona ko ntishimiye.